Nibyo koko, umutima uravukanwa, ugira neza buravukanwa. Ntihazagire ukubeshya, ubugiraneza umuntu ashobora kubwiga mu ishuri cyangwa akabwigira ahandi. Umutima si umubiri, si inyama nk'izindi, si impindura cyangwa urwagashya. Umutima icyo wanze kwakira ntugihatiriza ngo bikunde. Ubushobozi umutima wawe utifitemo nabwo ntacyo wakora ngo bwa bushobozi umutima wawe ubashe kubugira. Ibyo mbivuze mbihereye ku makuru tugiye kubagezaho nka B&N TV Show. Wowe utarakora subscribe, share, comment, watanzwe. Ese inzu iramutse ihiye uyirimo, imiryango yayo yose ikaba ifunguye, waguma muri iyo nzu? Ese niba waguma muri iyo nzu ukaba wumva wayigumamo iri gushya, wambabariye subscribe yawe ukayihorera? Ikindi, niba koko iyo nzu wayivamo iri gushya, wambabariye subscribe yawe ukayimpa, ko ari ingirakamaro. Wakwibaza ute se ibyo B&N ibikubwira iki? Ese igamije iki? Kuki bivuze? Niba mu by'ukuri aho uri udashoboye kwishakira cyangwa se kwimenyera amakuru, uyakeneye ibyo ari byo byose kuyahabwa na B&N. B&N ntibigukeneyeho gato cyangwa gito mu bikorwa ushobora kuyikorera mu rwego rwa support cyangwa se rw'ubufasha, kugira ngo ibashe kukugezaho ayo makuru uko ari, akugereho kandi ku gihe, akugereho kandi aho uri hose. Niyo mpamvu igusabye subscribe. Urakoze rero, twihuse cyane, havuzwe byinshi ku bibazo cyangwa se ibyago biri kubera muri Turukiya na Siriya. Tukiri aho rero, byavuzwe byinshi, bivugwaho byinshi, ariko twatangajwe cyane nuko hari bamwe badafite icyo bitwaye. Turongera tunashima cyane kuko hari benshi bihangayikishije. Twabagereye hirya no hino rero, tubagerera mu byamamare, abasitari cyangwa se abantu bakomeye bafite amazina akomeye muri ubu buzima n'isi dutuye. Nibavuga amazina cyangwa se bakavuga ibyamamare, byanze bikunze izina Cristiano Ronaldo riraza kuzamo. Wakibaza ute se iryo zina Cristiano rijemo rite, riturutse he? Izina Cristiano Ronaldo hari benshi baryitiriye, ariko hari nyiraryo. Uyu akaba umukinnyi wakinnye mu ma ekipe tutakwirirwa tuvuga, kuko tuyavuze bwakwira n'ejo hakagera tutarayarondora. Uyu munsi akaba akiri mu mupira w'amaguru. Niba utari umufana, kukubwira ikipe akinamo n'ubundi ntacyo byakumarira. Ariko niba utari n'umufana, wumva izina Cristiano Ronaldo. Uwo ni umugabo rero udasanzwe, haba mu bikorwa, mu miterere. Igitangaje kuruta ibindi ni uko n'umutima we ariko uteye. Tukivugana aka kanya tuvugana, itangazo ryasohotse ryemeza ko imyenda ye yakinishaga cyangwa yakinanaga akiri muri Juventus de Turin yagiye ku isoko. Iyo myenda yajyanywe ku isoko ni iki? Ese kuki yagiye ku isoko? Dukorere subscribe tubashe gukomeza tukugezeho ibikurikiyeho. Urakoze wowe duhaye subscribe, inkunga yawe yari ikenewe, ariko iyi byacu natwe ni ihame kubikugezaho. Iyo myenda rero, Cristiano yasohoye itangazo avuga ko agiye cyangwa se agomba kugurisha iyo myenda ye. Iyo myenda igomba kugurishwa kugira ngo akayabo kari buve muri iyo myenda, dore ko iri bunagurwe akayabo k'amadolari atagira ingano. Aragira ati: "Nkurikije jyewe ibyo nabonye cyangwa se numvise muri Turukiya na Siriya, umutingito ukabaho ugahitana ubuzima ndetse ugatwara ubuzima bwa benshi bw'inzirakarengane, abandi ukabasiga iheruheru, jye nka Cristiano niyemeje kugurisha imyenda yanjye nakinishaga football nkiri muri Juventus." Iyo myenda amafaranga avuyemo, ntihazagire n'ifaranga na rimwe ringerera mu mufuka cyangwa kuri konte. Ayo mafaranga akivamo mbese agomba guhita yoherezwa muri Turukiya na Siriya mu rwego rwo gufata mu mugongo no gufasha abafashijwe, abahuye n'ibyo bibazo by'uwo mutingito wahitanye abantu benshi. Cristiano akimara kwemera ko iyo myenda ye ikijya muri cyamunara, nawe niba wumva uwo mwenda hari icyo wakumarira cyangwa se hari icyo usobanuye, si na ngombwa ko uwo mwenda wawugura. Nawe ufite urubuga wanyuzaho ibitekerezo byawe, ugafasha abantu bari muri Turukiya na Siriya, kandi ugira neza, ineza ukazisanga imbere. Cristiano rero imyenda ye yashyize ku rubuga rwe cyangwa ku rukuta rwe rwa Twitter, avuga ko imyenda ye yagiye cyamunara na signature ye iriho ye, ibyo byemejwe, nta gihinduka. Niba rero umuntu nk'uwo ababajwe, araje ushinga n'ibibazo cyangwa se abavandimwe bari mu bibazo nk'ibyo, wowe ukaba uri aho ntacyo bikubwiye, ubyumva mu makuru gusa, byaba bibabaje. Ese niba udafite n'ayo mafaranga yo gutanga, ntiwakwicara ngo usengere abo bavandimwe bari mu kaga? Erega gufasha si ubushobozi gusa, ahubwo gufasha ni umutima. Tunabigarukeho rero, tunabihuze n'iyo subscribe mpora nkwaka ukaba utarayimpa, kandi ukongera ugakenera byinshi bituruka cyangwa binyuze kuri YouTube channel yacu B&N TV Show. Dufashe ukore iyo subscribe, urabukoze, kandi tuzajya tukugezaho amakuru, tuyakugerezeho ku gihe. Nk'uko mubibona rero mu mashusho, umugabo Cristiano, niba utarunamuzi ni uwo mureba ku mafoto, hanyuma imyenda ye iri kugurishwa nayo ni iyo ngiyo. Urakoze rero, bana natwe ukora subscribe by'iteka ryose, tuzagumana kandi ntabwo tuzabatenguha. Murakoze, naho ubutaha twongera kubakusanyiriza amakuru n'ibyegeranyo.